Muvandimwe rero turi ku mavi, reka dusenga Imana tuyinginge kugira ngo idutabare, ikize abababaye n'abagiye gupfa, kandi natwe dukire. Nyagasani Yezu umwami muzima, ntama w'Imana ukiza ibyaha by'abantu, dupfukamye imbere yawe twese uko twahuriye muri izi audio, turi imbere yawe tukweretse abababaye n'abagiye gupfa kugira ngo bakize. Tubazanye imbere yawe duhereye kubo tuzi. Nyagasani Yezu, hari liste y'abababaye benshi mfite imbere yanjye, ari abampaye ibyifuzo. Nyagasani Yezu, nshobora kukwereka hari n'abatarabimpaye ariko kandi mbona ko ari imbabare. Yezu mwiza, ndakwinginze kugira ngo ukize imbabare zose. Tumaze iminsi tukwereka abababaye hirya no hino, hari abo baterezwa za cyamunara, abananiwe kwishyura, twakweretse abarwayi, twakweretse imbabare z'ubwoko bwose. None Nyagasani Yezu, tubagaruye imbere yawe. Ndakwinginze kugira ngo abo barwayi bose ubakize. Mana yo mu ijuru, ibyiringiro byacu tubishyize muri wowe, kuko nzi neza ko ntawe ukwiringira ngo akorwe n'isoni. Yezu mwiza, imbere yawe tuzi neza yuko ariho honyine turonkera amahoro y'ukuri. Niyo mpamvu ariho tuzanye iyi mbaga y'abakeneye gusabirwa bose bababaye. Nyagasani Yezu, mu mbabare tukuzaniye, reka tubanze tukwereke abababajwe n'imisonga yo mu isi. Abangaba rero bafite amadeni yanze kubavaho, abangaba bari kureba ababo bababaye badafite icyo babamarira. Nyagasani Yezu, imisonga yo mu isi ni myinshi, turakora ntibigende. Ababyeyi bababajwe n'abana babo bari kubananira. Hari ababyeyi benshi bababaye kubera abana babo. Uwo ni umusonga Nyagasani. Erega niyo tuje gusenga dufite uwo musonga ntibitworohera. Hari umusonga w'ubukene Nyagasani Yezu, uri gutuma abantu bava mu byimbo, uri gutuma n'abantu benshi bajya gushakisha ubutunzi kuzimu, kugira ngo barebe ko bahangana n'ibihe bibari imbere. Reka tukwereke umusonga w'inzara. Nyagasani Yezu, hari abantu benshi bashonje, babuze icyo kurya, babuze uko bigenza. Uwo musonga turawukuzaniye Nyagasani Yezu, kugira ngo abameze gutyo bose ubavure. Yezu mwiza, imisonga ni myinshi mwami wanjye. Ndakwinginze kugira ngo uwo musonga w'ubukene uwudukize. Abasenga n'abadasenga twese tuwuhuriyeho. Nyagasani Yezu, ndakwinginze kugira ngo umusonga w'amadeni uwukize abawufite. Nyagasani Yezu, ndakwinginze kugira ngo urebe umusonga w'uburwayi ubwo ari bwo bwose. Hari abarwaye amenyo bari kubabara, hari abarwaye mu buryo bunyuranye. Iyo yose ni imisonga ibabuza guhumeka no kwishima. Reka rero nkwereke n'iyi misonga ifata ku mubiri, igafata na roho zacu zikamungwa. Iyo yose ni imisonga Nyagasani Yezu nzanye imbere yawe. Ndakwinginze Yezu, kuko uvura. Wowe wahaye impumyi yabuvukanye amaso. Kiza abantu bafite imisonga inyuranye, mu burwayi bwa bundi bumunga umubiri. Ugasanga umuntu ababajwe nuko arwaye diabete, za hypertension. Ibyo byose rero ni imisonga itubuza kugusingiza uko bikwiye. Nyagasani Yezu, ndongera nkwereke imisonga inyuranye irimo gufata abantu mu buryo bwa kanseri. Ubu ngubu turi gusenga Mana, hakaba hari abantu badafite amahoro y'umubiri kubera za kanseri zibamereye nabi. Ibyo byose rero turabikwereka Nyagasani Yezu, tuzi neza ko ari wowe Mana ishobora kubikiza kandi bikavaho burundu. Yezu, nkweretse imisonga y'abababaye mu buryo bunyuranye, ku mubiri cyangwa se kuri roho. Iyo misonga yose ndayizanye. Yezu, nkweretse n'abababaye mu buryo bunyuranye, ari abari mu bitaro,
ari abari mu nzu z'imbohe. Nyagasani Yezu ndabakwereka bose, kandi Yezu igihe nkiri aho ngaho ni ukuri nyemerera nsengere umukuru w'igihugu cyacu cy'u Rwanda watanze imbabazi ku bantu bari mu nzu z'imbohe. Ni ukuri hakaba harekuwe benshi. Yezu mwiza, iyo ngeze aho ngaho ndavuga nti kubera ko wavuze ngo abagira impuhwe barahirwa kuko nabo bazazigirirwa. Ndamusabira umugisha kuko yagize impuhwe agafungura abari baragowe batafite icyizere cyo kuzava muri ubwo buroko. Yezu mwiza, ndamusabira umuhe umugisha, umuhe amahoro, kandi impuhwe aba yagize nawe uzazimugirire, uzamwiture kuko Yezu mwiza uri Imana igira neza. Hari abari badafite ibyiringiro, ariko mu mpuhwe yagize ibyiringiro byabonetsemo by'uko bashobora kongera kubaho, bakongera bakaba bazima. Yezu mwiza rero ndacyakomeza gusengera abababaye bari mu nzu z'imbohe bagisigayemo. Ni ukuri ubagirire neza mwami wanjye. Waratubwiye ngo mu kwicisha bugufi kwawe nibo wigaragarizamo, kuko uzatubwira ngo nari mu nzu y'imbohe uza kunsura. Yezu nkweretse n'abari kubabara bari mu bitaro barwaye. Mwami w'amahoro, nzi neza yuko iyo umuntu akwiringiye adakorwa n'isoni. Zenguruka mu bitaro byose, haba mu Rwanda haba no mu mahanga, mwami muzima, ukiza abarwayi bari mu bitaro. Yezu mwiza, aho ngaho nitugera mu bitaro ndakwereka n'abari gusamba muri aka kanya bari kuva mu mwuka, ndakwereka n'abari muri koma bazihezemo, ndakwereka n'abadafite ibyiringiro byo kuzakira, wenda barwaye indwara za zindi zirangizwa n'urupfu. Abo bose rero mbashyize mu biganza byawe Nyagasani Yezu, kugira ngo wowe ukiza ubakize kandi ubagirire neza. Yezu mwiza rero nkweretse natwe ubwacu ubwo turi gusenga mwami wanjye, tuba dukwiriye kuba dusa nawe ariko biratunanira, kubera yuko muri iyi si durakomeza tukandura. Mwiza we, ndakwereka abantu bose bari ku mavi bapfukamye basenga, cyane cyane nkakwereka abantu twahuriye muri izi nyigisho, muri izi audio. Mwami mwiza, ndakwinginze kugira ngo ubwo bapfukamye bashyize amavi ku butaka bakurangamiye, mwami ubahe igisubizo ku bibazo byose bafite. Yezu mwiza, ndakwinginze mwami mwiza, ndakwinginze, ndagupfukamiye nyiricyubahiro, ndagupfukamiye kandi nciye bugufi cyane imbere yawe. Uba rero nciye bugufi si uko nemerewe kuba nakubwira ndi umunyabyaha ukabije, ariko kandi niringiye impuhwe zawe. Yezu waratubwiye ngo ntabwo uzasubiza inyuma umunyabyaha wiringiye impuhwe zawe. Nanjye rero nje imbere yawe nzanye n'aba bavandimwe twahuriye muri izi nyigisho, kugira ngo Nyagasani utugirire neza kandi uduhe umugisha. Harimo benshi barwaye mu buryo bwa roho. Hari n'abambwira ati numva izi nyigisho nkishima nkumva ndafashijwe, ariko hashira umwanya nkumva nongeye gusubira mu kubihirwa k'ubuzima. None Nyagasani ndakwinginze kugira ngo ababihiwe n'ubuzima Mana ubatabare kandi ubarengere, n'ukuri urabishoboye. Yezu mwiza, Yezu urabishoboye, n'ukuri ushobora kubarengera. Ndakwinginze rero kugira ngo bariya barwaye ubarengere. Yezu mwiza rero, abarwaye ku mubiri abo bo kutaka nabo ubwabo barabyishoboreye, ariko abo nsengera cyane muri aka kanya ni abarwaye kuri roho, kuko roho ziragenda zigasinzira muri twebwe zigaceceka, abantu bakibwira ko bamerewe neza kandi bararembye. Abo rero nibo bazagera imbere yawe bagasanga batarigeze babaho kandi bibwira ko ari bazima. Niyo mpamvu nkwinginze mwami muzima, kugira ngo nyakubahwa Imana ugenderere buri wese mu bumuga afite, mu mubabaro afite, cyane cyane imibabaro ya roho idatakira muri twe. Yezu mwiza, ndakwinginze kugira ngo udukize, cyane cyane twebwe abahuriye muri izi audio. Twebwe Yezu mwiza ko twahuriye muri izi audio, ndakwinginze kugira ngo uduhe kugukomeraho, uduhe kugutabaza buri gihe, roho zacu zizamuke kuri wowe, twe kujya tuba
mu byaha, twanga ibyaha n'ibisa nabyo byose, kandi twihatire kugukorera. Yezu mwiza rero, hari byinshi tugushimira muri izi nyigisho waduhaye, nabyo muri aka kanya reka tubikuzanire, tubikwereke, tukweretse amashimwe ari mu mitima ya buri wese muri twebwe. Mwami muzima, hari ibyo watuje mu mitima yacu bituma tunezerewe. Noneho rero Nyagasani Yezu, iryo ni ryo turo tukuzaniye. Mwami muzima, haleluya, niryo turo tukuzaniye. Ibyiza waduhaye turabikuzaniye kugira ngo bibe ituro ry'ishimwe. Duhe rero umutima wo kugira impuhwe, uduhe umutima wo kugira impuhwe no gutanga. Twumve ko icyo dufite cyose ari wowe ukiduha, kandi ibyo uduha ubiduha kugira ngo natwe tubiture. Yezu mwiza, amagambo y'iyi ndirimbo arambwira ngo icyo nkuzanira kirahindukire kikaba ari njyewe kigirira umugisha. None rero Nyagasani, twifatanyije n'imbaga yaririmbye iyo ndirimbo, ndakwinginze kugira ngo uduhe umutima wo gutanga, ntitukaririmbe ahubwo tujye twumva yuko ibyo tukuzaniye Mana yacu biba bivuye mu byo waduhaye, kandi ibyo waduhaye wabiduhaye kugira ngo tubigusingirize. Yezu mwiza rero, hari igihe tubaho mu kintu cy'ubujiji, tukibwira ko ibyo dufite ari ibyacu, kandi tukibwira yuko wabiduhaye kubera yuko turusha abandi ubutoni. Uyu munsi rero ndakwinginze kugira ngo buri wese mu bumva izi nyigisho umufashe kumva ko ibyo wamuhaye byose ari intizanyo, kandi ni ukuri ko hari igihe kizagera akabisiga, kandi bigasigara bikora umurimo wawe mu isi, nawe agatanga raporo y'uko yabyitwayemo. Ni ukuri ukomeza kutubwira ko niduhaguruka hano mu isi ntacyo tuzajyana. Ndasaba rero kugira ngo muri wese muri twebwe turi gusenga twumve ko nta na kimwe tuzajyana, maze duturize imbere yawe Yezu. Yezu mwiza, ndakwinginze kugira ngo imitima yacu uyumvishe yuko ibyo dufite ari intizanyo, twe kubyiratamo, twe kubigusuzuguriramo, ahubwo tubigusingirizemo. Mwami muzima Yezu, twihate kugira neza, kuko ineza tuzaba twaragiriye mu isi ariyo tuzagororerwa, kandi waratubwiye ngo igipimo dupimisha nicyo natwe tuzasubizwamo, igipimo gicugushije kandi gisendereye nicyo natwe uzaduhamo, nk'uko natwe tuzaba twarahaye imbabare abashonji n'abambaye ubusa tukabibuka kubera wowe. Yezu mwiza rero, ndakwinginze kugira ngo buri wese muri twebwe muri izi nyigisho yumve ko iryo ari isomo rimureba. Turisabiye rero Nyagasani, hahandi tutagiraga umutima wo gutanga, hahandi twagiraga umutima mubi turangwa n'umushiha no kuvuga nabi, hahandi twagiraga inzika, aho hose rero turahakweretse Mwami muzima, kugira ngo udukize. Dore tukoze isengesho ry'iminsi 7 Mwami mwiza. Muri iyi minsi 7 twaronse byinshi, ariko ndakwingize kugira ngo ibyo twaronse bye kuzatubera urubanza, ahubwo bizatubere ingingo zizashingirwaho dukizwa imbere yawe, aho urubanza ruzaba ruri gukakarira benshi, twebwe ruzatworohere kubera ko tuzaba twaramenye ingingo ziturengera. Mwami muzima rero, ndakwinginze kugira ngo buri wese muri twagira umutima w'impuhwe, agira umutima w'ubuntu, agira umutima w'urukundo, maze dukora ibikorwa byo gukiranuka. Yezu mwiza rero, natwe ubwacu ubwo dusenga dusabira n'abababaye b'isi yose, natwe turababaye. Niyo mpamvu nkwinginze kugira ngo buri wese muri twe umugenderere. Genda mu ngo zacu Mana, urebe ibituremereye, urebe ibidutsikamiye, urebe ibitubuza kugusingiza uko bikwiye, maze ubyime ijambo muri twebwe, ubyime agaciro muri twebwe, ahubwo turangamire kugukunda no kugukorera. Ni ukuri tujye twumva ko muri byose ari wowe Mana y'ukuri. Yezu mwiza, ndakwinginze kugira ngo abasenga b'isi yose ukomeze ubasanganire, maze ubigishe gusenga uko bikwiye,
natwe kandi muri abo basenga mu banyabyaha mu bahakanyi hose dufite aho tubarizwa. Niyo mpamvu nkwinginga kugira ngo buri wese muri twebwe yige kugucira bugufi, yumve yuko byose bishoboka muri wowe, yumve ko ikiza cyose twabona twagikomora kuri wowe. Yezu mwiza, waratubwiye ngo utarunda hamwe nawe aranyanyagiza. Ndasabira buri wese muri izi audio ko yagira umutima wo kurunda hamwe nawe, kugira ngo ibyo turunda hamwe nawe bizatugarukire byabaye iby'umugisha. Yezu mwiza, ndakwinginze kugira ngo imibabaro yacu uyakire, ibituremereye ubyakire. Ndakwinginze kugira ngo umuntu wese wumvise izi nyigisho kandi wasenze iri sengesho, uyu munsi umuhe umugisha, uyu munsi umuhe amahoro, uyu munsi agira icyo aronka ku buryo azavuga ati isengesho nakoze ntabwo ryabaye impfabusa. Yezu mwiza, Sekibi ni umugome, ajya atwereka yuko twasenze amasengesho akaba yabaye impfabusa. None ndakwinginze kugira ngo aya masengesho yacu agenda abikwe iwawe kandi yandikwe imbere y'amazina yacu, kugira ngo ibyo turamburiye amaboko, ibyo turonse muri iri sengesho tuzabigumeho, tuzakomeze kubana nabyo kandi tujye twihutira kugushimira muri byose. Yezu mwiza, hari benshi muri twebwe bari barabuze ibyiringiro, ariko ibyiringiro warabibahaye kandi uri kubagirira neza. Yezu mwiza, ndakwinginze kugira ngo ibyo twatekerezaga tubirambike hasi, maze tuguharire imitima yacu, tuguharire ibyacu byose, aba ari wowe uturinda kandi uturengere. Mwami muzima, iyo umuntu ari iwawe ntabwo asoza isengesho ahubwo arasubikwa. Noneho rero yasubika akajya mu isi kujya kureba ikindi yakora, ariko kandi atavuye muri wowe. Yezu mwiza, iyi si uyiturindiyemo ariko ntuzayidukuramo, kuko wabwiye data ngo ntayidukuremo ahubwo ayiturindiremo. Nanjye ndagusaba rero ngo twebwe abahuriye muri izi nyigisho turindirwe nawe muri iyi si. Iyi si tuyirindirwemo. Haleluya, tuyirindirwemo. Amina. Tugiye gushyira ibyiringiro byacu muri wowe, tugiye kubirambikamo byose. Yezu wadupfiriye nk'uko iyo ndirimbo ibivuga, Yezu wampfiriye, ndakuramya, ndagupfukamiye, ndakwinginze kugira ngo ibyo ukora byose umpa amaso yo kubibona. Humura amaso yanjye ahumye kugira ngo mbone ibyo ukora. Yezu mwiza, ndakwinginze kugira ngo ibyo ukora nimara kubibona ntabiryamane iwanjye, ahubwo numve ngomba no kubyamamaza no mu bandi bakabimenya. Yezu mwiza, amaguru ufite uyu munsi ni njyewe, amaboko uyu munsi ni njyewe, amatwi uyu munsi ni njyewe, umunwa ni njyewe. None rero mpa imbaraga zo gukora, mbe igice cy'umubiri gikora, ntaba igice cy'umubiri gipfuye, ntaba igice cy'umubiri kibuze ubuzima, ahubwo Nyagasani Yezu, mbe muri wowe ndi muzima. Yezu mwiza, ndakwinginze kugira ngo ibyo tugusaba ubiduhera ubuntu, kuko nzi neza ko ubwo buntu bufite. Erega mwami muzima, tugiye dusaba ibyo dukwiriye ntabwo twajya tubibona, ahubwo twe tugusaba iby'impuhwe zawe, ukaduha utugenera ukurikije impuhwe zawe. Ndakwinginze rero mwami muzima, utugenere. Yezu tugenere. Yezu mwiza, tugenera ibidukwiriye kandi uduhe kwakira twishimye. Nsabiye ibiganza byacu twese muri izi audio kugira ngo ibyo utugenera tujye tubyakira kandi tubyakire twishimye. Yezu mwiza, ndakwinginze kugira ngo imitima yacu uyihe guhumuka, maze ibyo urambika mu biganza byacu bijye bitubera impamvu yo gusenga no gushima, ntibikatubera impamvu yo guhora tugukakariye, tugukankamiye nk'aho Nyagasani hari ideni turimo. Mwami muzima, mwami w'amahoro, ibyo waduhaye byose birahambaye, ibyo waduhaye byose birahenze, kandi wabiduhaye ku buntu kuko uri Imana. None ndakwinginze rero kugira ngo tujye tubona ibyiza udukorera maze dushime.
Yezu mwiza, ndakwinginze kugira ngo Yezu mwami wanjye tujye twibuka kugutura ibyo uduha byose. Nyemerera wakira umubiri wanjye nk'ituro ry'ishimwe, wakira ibyo mfite byose nk'ituro ry'ishimwe. Yezu ndakwinginze kugira ngo ibyo uduha byose bitubere impamvu yo kugushima. Mwami muzima, ndakwinginze kugira ngo buri wese uri muri twebwe muri izi nyigisho afungure amaso, abone ibyo wamuhaye, abone ko uri mwiza kuri we, kandi tugire umutima wo gutabara no gufasha abakene. Yezu nsabye bikeya kuko ndi umuntu, ibyinshi ubimpere ku buntu, kandi nshimye kubw'ibyo waduhaye, kuko birahari byinshi cyane twaronse kuva twabaho kugeza uyu munsi. Nshinganishije rero amaso yacu kugira ngo abone ibyiza, nshinganishije iminwa yacu kugira ngo ivuge ibyiza, nshinganishije amaboko yacu kugira ngo akore ibyiza, nshinganishije amaguru yacu kugira ngo agende aheza, nshinganishije umubiri wanjye wose ndetse n'uw'abavandimwe bose turi kumwe muri izi odiyo, kugira ngo imibiri yabo ibe ibikoresho byo kugukorera. Yezu ndakwinginze kugira ngo wowe wenyine abe ari wowe udutabara kandi uturengere, abe ari wowe udushingana kibyeyi, abe ari wowe udushingana gishumba, kandi abe ari wowe utugenda iruhande. Yezu ndakwinginze kugira ngo ibyo ukora byose tujye tubigushimira, kandi nitumara kugushimira ujye ubona yuko dukwiriye koko igisubizo ku kibazo icyo ari cyo cyose dufite. Ndakwinginze ngo ntitugasarare tugushaka, ujye udusanganira mubyeyi mwiza, uturuhure uturengere, maze tujye dukomeza kugushima. Nsengera rero buri wese mu byifuzo n'ibibazo afite, kugira ngo mwami muzima ibi bibazo byacu bituremereye, ibibazo byacu bisa n'ibiturusha imbaraga, tujye tubiguhereza, maze abe ari wowe ubikoraho byose. Yezu rero urakoze ko wumva gusenga kwacu, urakoze ko wumva atari uko twavuze byinshi, ahubwo wumva ko kuri Imana. Urakoze rero kubw'isengesho twakoze n'iminsi waduhaye tukaba tuyirangije, kandi tukomeje gutegereza gahunda zawe zose ziri imbere yacu, kugira ngo icyo ushaka n'icyo ushima ari cyo gikorwa kuri twebwe, ku bacu no ku byacu. Urakoze rero kuri Imana yacu, urakoze ko uri umubyeyi w'impuhwe zose, kandi ukaba uri Imana itanga ihumure ryuzuye. Urakoze Nyir'ubutagatifu, uragahora usingizwa, uri intangiriro ukaba n'iherezo ry'ubuzima bwacu. Uragahora usingizwa wowe uje mu izina rya Nyagasani. Ikuzo, icyubahiro, ububasha byose ni ibyawe, uko ibihe bizahora bisimburana iteka. Amina. Urakoze Yezu, amen. Urakoze Yezu, amen. Urakoze Yezu, amen. Aleluya, amen. Bikira Mariya utarasama icyaha, urajya udusabira twese abaguhungiyeho. Mwamikazi wa Kibeho, udusabire. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina.